Hello, nizere kumeze neza cyane. Ikaze muri Easy Delicious. Uyu munsi ngiye kukwereka imboga nkunda zose uko ziri hamwe. Ariko noneho ni ibintu nahimbye ntabizi. Nari mfite ishuri toya, mfite n'utuepinari ndavuga reka mbivanga ariko turebe icyo bibyara. Umva byararyoshye hahandi, ubu ngubu niko dusigaye turya izi mboga. Reka rero nawe nkwereke ukuntu mbikora. Ubanza ugakataka ishu mu tuntu dutoya ariko si ngombwa duto cyane bijyana n'ibyo ukunda. Ariko ishu ngewe rero mbona ndikase neza, iyo ndikase ndifashe gutya. Ishu ushobora kurirya, urabizi ko umuntu ashobora kurikoresha no mu masalade n'ibindi nk'ibyo. Ibi rero ni imboga, umva ziraryoha pe, zararyoheye kandi urumva gufashe intungamubiri z'imboga zitandukanye, ishu, karoti, epinari. Izi ni epinari, ni utubabi twazo natotoye. Agashu kangana gutya n'izi epinari washyize nko mu rushyi zishobora guhaza nk'abantu babiri. Ariko bijyana n'imboga, niba ari imboga zo guteka zunganira ibindi by'amasosi zaba zihagije. Niba ari za zindi zo kurya rero bisanzwe, ubwo wakongera bitewe n'abantu ugiye gutekera nawe, uraza kubona ukuntu biba bimeze. Urabizi ko ishu ari epinari byose bituba iyo uyishyize mu byo ugiye gutekeramo, ariko rirakora pe, rirakora birarisa neza kandi ukaburiye imboga. Hanyuma ishu iyo urirangije rero ugenda ufata n'ubundi utuepinari, ariko ndaza kudusubiramo, ndashaka ko tuba ari dutoya natwo. Nkomeza nyuzamo icyuma kugira ngo tube duto cyane. Voilà. Noneho asigaye amakaroti. Kuri karoti rero tu dukeneye twenda kumera nk'uku nguku ishu rimeze. Ushobora kuyishyiramo nyuma karoti ishu ryenda gushya cyangwa ukayishyiramo nonaha. Ndagenda rero nshyiramo utungutu tumeze gutya. Udafite aka kantu ndi gukoresha ushobora kurikata nyine tukagenda tuba ari duto cyane. Nuko ndi gukata gutya kugira ngo karoti zize kuba zigaragaramo, ariko nanone zidakeneye gushya cyane. Umuryango we ukunda imitekereye umwihariko we, buri wese amumenyera kuko ateka. Mama we yamusangije ibanga rye n'umwihariko we. Uko ategura ifunguro byaramamaye cyane. Twese dufite ifunguro ridasanzwe umuryango wacu n'inshuti zacu bazi kandi bakunda. Rero amafunguro yacu meza arushaho kuryoha no guhumura neza iyo dukoresheje ikirungo Onga. Onga, ibanga rya mama. Noneho ku gitunguru, ibirungo dukoreshamo hano ni igitunguru na tungurusumu. Iyo ushobora kugikata ukubisha ubonye,
Voilà, ni ibingibi dukeneye rero karoti, epinari, igitunguru, tungurusumu n'ishu. Uburyo bwo kubiteka bigasa nk'uko uri kubona bisa. Reka nze mbukwereke. Ubwo byose rero tumaze kubikata, nina tugenda tubikaranga. Turabanza dushyiremo amavuta nk'aya ngaya. Noneho tudushyiramo igitunguru n'utungurusumu. Impamvu nkaranga igitunguru na tungurusumu mbere ni ukugira ngo ninza gushyiramo ishu iyi tungurusumu ibe yahiye bitaza kuba ngombwa ko nshakisha. Urabizi ko ishu iyo urishyize mu mavuta riyenga rikazana amazi. Iyo rero ari gushyizemo tungurusumu hari igihe ntagushya neza ngo uhumure neza nk'uko mbishaka. Nikaranga mbere kugira ngo bibashe gukunda. Voilà, noneho tugiye gushyiramo rya shu na karoti. Kugira ngo ishu rise naho riza n'ay'amazi yaryo ikadupfundikireho gatoya iminota nk'itatu yonyine. Noneho duhite dukora dushyiramo n'ibindi bintu duhuza kugukwereka. Mva zino mboga ziba zisa neza mana sinjye uri buri tubibonye. Voilà, noneho hano kubera ko epinari zo zishya vuba ubu nibwo ngiye kuzishyiramo. Nshyiramo dukeya ntabwo mba nshaka ko zirusha imbaraga ishuri ryanjye kandi urabona ko n'ubu ngubu urabona ko epinari zihise zigaragara cyane. Twongeye dupfundikire nta kindi kintu ndashyiramo uretse ibitunguru n'izi mboga zacu. Twongeye dupfundikireho umwanya mutoya umwuka ubashe kubihisha neza. Uko upfundikira umwanya niko umwuka usa n'ugenda uzihisha neza ishu zacu. Na twa dutungurusumu twahiye neza tukagenda twinjiramo neza. Hano rero niho ushyiramo ka tamerike nkeya cyane urabizi ko ikora. Iyi ngiyi irahagije. Si ngombwa nyinshi cyane. Iyi rwose niyo nshaka. Ubona ko ihinduye ibara ariko ntibikabije. Ibi ngibi nshaka rero. Njya gushyiramo na onga tomate. Ntabwo nyishyiramo yose nayo kuko iratuma na byo bihindura isura ariko yo irazanamo n'uburyohe. Ni nk'uko mbese naba nkoresheje inyanya. Nuko izi zisa n'izumishije. I love you too. Sa famille adore sa signature. Son plat fétiche. Tout le monde connaît son plat signature. Sa mère lui a appris sa signature. Sa spécialité, elle, sa signature est le plat le plus célèbre de la ville. Nous avons tous ce plat emblématique que notre famille et nos amis connaissent et aiment. Et nos meilleurs plats sont encore meilleurs avec la délicieuse saveur et l'arôme de l'assaisonnement. Onga. Le coup de main pour maman. Mon rero uyu nguyu urahagije. Izi delicious. Hano ushaka kubikoramo isosi ugushatse wabikora ukagenda wongeramo n'ubundi amazi make make. Ariko njyewe amashu sinkunda kuyarya afite isosi pe nyakunda atose gutya. Ushatse washyiramo n'udushaza ubishaka umva biba bisa neza pe. Uravangavanga imboga
kandi bikaryoha reka ndebe niba hari ndumva hari amashaza twariyeho reka ndebe niba hari tuyashyire muri ukuntu bisa muri make wabitegura bisa gutya uri kubibona reka wenda mbese ku gasahane bike tuze gushyiraho niba ingibuze kureba Izi mboga ziraryoha noneho reba ukuntu zisa neza ni ukuri urabona ko hakunda uba watetse n'ibindi biryo bisanzwe bitandukanye ushaka gukora imboga ku ruhande waha abashyitsi ufite ishuri riratumbuka nicyo cya mbere wabikora gutyo ukavangamo udukaroti nakoresheje karoti ebyiri ugashyiramo ishu ritoya n'utu epinari nk'uku nguku ibi bintu wabitegura ku ruhande watetse ibindi biryo nk'uko utegura izindi mboga kandi urabona ko birasa neza ku bantu noneho badakunda ibiryo bihiye cyane wakurinda kuzihisha cyane nawe ukazirisha nk'ikindi kintu bimeze neza pe ibyo mbere birahiye reka twongeremo none uramutse ushyizemo udushaza urebe ukuntu byaba bisa amashaza twe twatetse n'aya ubanza yuzi kuyateka niba utabyibuka nzabikwereka harimo n'ubundi karoti courgette n'amashaza nyine reka rero dushyiremo nk'ibirusha bibiri urebe ukuntu bimera ntabwo mbese ari ngombwa kwagaragara ibi bintu ugiye ubikora kenshi usanga ufashe nk'ikiro cy'amashaza ukakiryaho kenshi kubera ko ubivanga gutya reba ukuntu bisa neza noneho mbese byose ufataho duke duke ugasanga ukoza imboga z'agatangaza nk'izi ngizi kandi udahenzwe nawe rero uzabigerageza wabibonye amashaza si menshi ariko urabona ko arimo rwose hari itandukaniro riza kandi nyine ukabona utuntu dusa neza reka nayo tubyarure ubundi urebe reba sha ubundi ukuntu izindi mboga zisa neza kandi wajya gukoresha utuntu duke duke cyane tuvangavanze udafite epinari wakoresha imboga za dodo utuntu mbese dutandukanye ni izi nyine delicious wabibonye reka rero dutestinge twumve ibyo byose ndabona bisa neza kandi nk'ubutaha ahubwo aho kuyikora ibigusa nzajya wenda mfite amashaza nayashyiramo utayafite washyiramo hano ubishatse washyiramo n'udushyimbo duke cyane cyane tutagaragara mbese tutari twinshi nk'uko utuyepinari tugaragara wumva uba ukoze agashya kandi imboga zikasa neza zikaryoha biraryoshye amashu nayahishije ariko si cyane harimo kakantu urya ukumva ikintu kirahiye ariko kimwe akantu ko gukocagurika ndabikunda rero ni sawa ibi ni ibiriho ni birimo amashaza izi rero ni za mboga zisanzwe nyine zacu izi ziraryoshye pe ndumva zinyuye kurusha zino zirimo amashaza uzabagerageze nawe urebe ishu ritoya karoti utepinari washyira hano cyangwa utudodo utwo wabona twose biraryoha kandi biri izi delicious bye bye nubigerageza uzambwire wakunze ibihe mwibwire muri komenti umuryango we ukunda imitekere ye umwihariko we buri wese amumenyera kuko ateka mama we yamusangije ibanga rye n'umwihariko we uko ategura ifunguro byaramamaye cyane twese dufite ifunguro ridasanzwe umuryango wacu n'inshuti zacu bazi kandi bakunda rero amafunguro yacu meza arushaho kuryoha no guhumura neza iyo dukoresheje ikirungo onga ibanga rya mama